Ese ubundi ko utavuga? Mba numiwe. Wumijwe n'iki? Muri ino minsi izi ndwara yaramfashe. Indwara se niyo watuma uza ugaceceka? Cyangwa nta nubwo uba wishimiye guhura nanjye? Mba nishimiye guhura nawe. Ndetse ubundi ko ufite isoni? Na. Cya nawe mba mbona ntazi pe. Isoni ntabwo ndi. Muri serious, tugiye kujya tunahura ari njye kwiganiriza koko? Habe, ntabwo bizavamo pe. Nsigaye meze nabi. Ufite ikihe kibazo se? Ikibazo mfite ndi kujya kimwereka. Gusa ni ikihe? Ntacyo pe, ndumva nta kibazo cyatuma umuntu yiruka. Ubu nagiye kwa muganga, umwana wanjye bamusangamo indwara. Iyo navugaga mba mbona ntazi. Ariko se buriya ni ibiki ndeba? Ndimo ndareba neza cyangwa ni ibyo wahuye? Niko se? Cyara cyane cyara cyane, ntabwo ari cyo njye ruriya ruhabo rwaba rwisasisha. Uravuga iki wagapfa? Niko. Uraza Jya ubwo wagapfa ubu. Niwe muntu ngenda. Bari murimo murapanga ibi. Mani ubwo reka. Kandi icyo ni n'ikibwa. N'ingofero yanjye we. Reka turayi. N'ingofero yanjye murabona. Mana yanjye, mana yanjye, urabona imbwa ibintu inkoreye. Ubuse igikota cyanjye kigiye hehe? Data we, dore ahantu imbwa hano njugunye igikota. Aka niyo nuko sheri wanjye yari yirutse waroncemeje. Ayayayaya, ariko nta kibazo, ngiye kugenda mpite murana wa mukobwa wo kwa Gasiri aba ariwe niri kiranda kiratse kiranatendeka. Urabona ibintu kitumye bankorera. Ese ubundi sheri wanjye araharira yonyine ko yankubise, uba numva ntanavunitse. Ariko se ko wicaye hano? Banza unyisuhurize. Amakuru se? Murakomeye? Ayiwe data, kugira ngo nabashe guhagarara ubu ngubu igihe kirekire. Wabaye iki se? Mbwira, yankubise nako ndi umugabo, nta muntu wankubita, si ubizi se? Oya, ndabizi. Ntabwo yambasha. Buriya nyine hari ukuntu nimugoroba umuntu aba yagiye gutema igiti, ugasanga ibintu byagenze nabi, kikakuvuna kubera ko wakusubise ko ndi kubaka. Ariko nta kibazo nyine. Ese wari umeze gute? Mbwira. Shana ari bini. Urakomeye ubundi? Ndakomeye. Ndabibona umeze neza. Ubu se ntabwo uri kugakiza? Shana ntacyo pe. Ah data we, n'icyaka mfite bamubwira no, nta kibazo. Ariko abantu b'abagabo twe nta nubwo tujya tugira inzara. Urihangana. Ngiye kwihangana, ndabigabwe. Mvuye no mu rugo nyweye icyayi. Hii, nari ngiye no mu bukwe, bampaye n'agafanta nyine, nari ndi mu byubahiro byanjye. Ni byiza. Nta kibazo rero. Ngiye bagira ngo ariko se ma tudaherutse guhura, warebye umunsi nyine hano mba mfite wenda n'ikintu cy'icyo ko papa wawe yaza, ko ntabwo ari ubwoba bwo kwamwita, kuko ntiyambasha, arashaje. Ahubwo wewe nyine wambwira igihe tuzahurira, ariko atari mu rugo rw'umugabo. Tuzahure ku cyumweru. Icyumweru tuzahurira hariya munsi y'ubusyi. Nta kibazo rero, wewe usigaye hano tuzahura tuzaganira neza. Nabi. Ntiwirirwe unansezera rwose njyewe. Ugiye. Niko se, ahantu harimo akayaga noneho njyewe ndi kubona, si uri kubibona? Shana ndimo ndabibona, ahantu ni Uzi heza. nawe utera amafaranga iba yarwaye, ariko nk'ubu ngubu iyo ni amakuru uba ufite. Sha, biragaragara ni heza. Mbona umva nyine nuko ari umuntu uba wigize, naho ubundi baba data waza se ureresa iminwa gusa. Aha ngaha hakikorwa ni abakire bahaza gusa. Ariko Baba bateye nabyo ikimoteri nawe kijyamo imyanda. Nawe birakugaragara, inkweto uba uri ku nkweto ibanje. Nari ndi kwibaza ngo kuki sheri wanjye atarambwira ko nambaye inkweto nziza. Sha wumva wa. None urabivuze, Imana. Bya hatari, ahubwo wowe waberewe. Iyi ni iyawe, ariko ndabona ari nziza ya Sha, Adidas. Byadanje. Ariko burasa ubundi hari akantu ko kunywa ushakara? Sha kunywa ndumva nahaze pe. Gusa nyine wemba mbona tubibanyemo neza. Byiza no mu rugo babyishimira. Eh, ariko ndumva kubera ko amafaranga nyafite, niyo bavuga none ahangaha njyewe ubukwe twahita tubukora. Inzu yaruzuye, ifite WC no mu nzu n'inyuma hose, nta kibazo. Byiza. Shaka njya kureba chéri wanjye, wasanga cya kigabo cyanamukubise. Rega sinanamuheruka, sinanamuhamagaye, yenda umubaze uko bimeze. Abari hano, mbese ubu ntabwo ari we ra? Bikoze wowe ibiti byawe. Komera mukobwa. Uransuhuza n'imvune watumye weho ba. Nanjye nkabona. Ese buri ko ari mushiki wanjye uramubaza? Ese burya disi wapfuhiraga nawe ufite abandi? Humura, njyewe namaze gukora kiriya kigabo mwirirwa ndavuga ati kugira ngo kizanyike, reka nigendere. Aho kugira niyo mpamvu mwese basi uza kubingisha Mbabarira. inama. Urabinyibutsa Iyo wumva. baza nanjye rero ibyo ntabwo byavamo, ntabwo Ubanze nkubwire. byavamo. Ibiki se bitava mu rugo? Wagira ngo uyu ni mushiki wawe? Wabimwibariye. Ni mushiki uri iki cy'uyu muhungu? Ndi chéri we. Urakoze. Uri iki? Ndi chéri we. Ugatinyuka, reba hano turebe, ugatinyuka ukavuga ngo ni chéri wawe? Ndi chéri wanjye. Kuva ryari? Ay, hashije imyaka myinshi, n'ubukwe buri Ariko hafi. ariko ubushinzi bw'ubu we. N'ubukwe buri Uyu hafi. ntukiri umukunzi. Uyu ni umukunzi karindani. Nakora kanjye njyewe kanjye nkwereka, urumva cyagiye njyewe ngusagarira wa musore uraduhunga, musigaremo mukuru ibyanyu. Umva, ahubwo iyo uza nkabanza nkabakubita. Ererere, urambonera inda, haguruka ukurikira inda yawe nawe mugeze ifu, nzashaka abandi, nzashaka abandi, nimugende.